No, I was not going to be able to get a job. I was not going to be busy. I was going to be able to get a job. I was going to be able to get a job. I was going to be able to get a job. I was going to be able to get a job. I was ari umupapa uteruye umwana murabana se nago tubana nago mubana ariko mufitanye umwana sure cyane none se umuntu ufitanye umwana ni gute like waza kumukoreraho loyalty test nago mwize no ya ngomba kubimenyera gari giye wasanga nanende kwamenya sari bicyarugo tubana mu nzu nge numvaga umuntu mufitanye umwana na mpamvu ya loyalty test. Sawa nyine. N'umugabo wawe urayimukorera nkanzwe umuntu mutabana. Yego. Ah. Simubizi withdraw bank after bank after bang. So today we are back. Yes, I'm back with another video. You sound good. It's a loyalty test. Dukomeje gusukura umugi, dukomeje guca kave mu hundo, dukomeje gucimaka, dukomeje Bimeze bite? Sawa. Amakuru yawe? Bimeze. Bimeze neza? Four. With kwande? Ola. Ola? Mm. Alright, Ola. Uremera ko dukorana loyalty test? Yego. Sure? Cyane. Okay, aha ngaha umpaye uburenganzira ijana ku ijana bwo kukwinjirira, sibyo? Nari. Okay, ufite umukunzi? Yego. Yego? Mm. Umukunzi wawe umara igihe kingana gute? Imyaka itatu. Imyaka itatu? Yego. Yego ko mana. Yakwihanganiye gute cyangwa we wamwihanganiye gute? Neza. Neza? Sure? Cyane. Nasa muri iyo myaka itatu ntabwo muragira n'ibibazo waguhane ni iki? Urumva byabura ntabwo ibibazo bijya bibura mu rukundo nyine. Wamuciye inyuma? Oya. Aburamuciye. Ubundi guca inyuma icyo ari cyo? Yego. Ni iki? Igihe ufite boyfriend ukajya guteretana n'undi muhungu. Oya, ntabwo uko nguko ariko guca inyuma. Guca inyuma umuntu mukundana, urumva? Ni ukuvuga ngo ni igihe waryamanye n'undi muhungu kandi ufite noza bateretana niba waryamana abantu bose bateretana bararyama none nawe muteretana muraryama turaryamana yego noya ndo nibanga kandi utubwiye ngo abantu bose bateretana bararyamana ntago mbizi ntago bizi ubwo muraryamana nyine muraga kuryamana ryari ariko nibanga nibanga ryanjye narajyamishyire hanze se alright very interesting no njye kintu nshaka ndashaka kurameza nimero za boyfriend wawe ndamuhamagara mubwire ko ndi kumwe na girlfriend we ikintu ndi bumusabe ndamusaba kumenshininga izina ryawe hano imbere y'abantu urumva noneho tukamenya ngo wagwane tukamenya wambwiye ko witwa njyewe ola ola tukamenya ko ola yafashwe abanyarwanda nyine si wagwane yego okay no pambwiye ko boyfriend ayo maranye imyaka itatu sibyo turebe ukuntu wasavinzeho izina muri telefone yawe ukuntu wamwanditseho kwanza kugira making ashobora ko ari we ngatubwire none se ndabona ari umupapa uteruye umwana murabana se nago mubana ariko mufitanye umwana sure cyane none se umuntu ufitanye umwana ni gute like waza kumukoreraho loyalty test nago mwize no ya ngomba kubimenyera gari giye wasanga nanende kwamenya sari bicyarugo tubana mu nzu nge numvaga umuntu mufitanye umwana na mpamvu ya loyalty test sawa nyine n'umugabo wawe urayimukorera nkanzwe umuntu mutabana yego oh my gosh no ndashaka njyewe uheruka kubonana na papa w'umwana wawe ryari tubonana gute se ngushaka muhura guhura se ndumva yaciyeho nk'iminsi itatu iminsi itatu ubwo mwahuye ninde wari waje kureba undi nawe waragiye kumuraki yari yaje kugusura yamaze igihe kingana gute igihe kingana gute cyakwa gute se yaje adusura arataha yaraje arabasura arataha kubera iki se mutabana uko tutabana kubera iki tunase ko azanshaka n'ingi uzamushaka mufite gahunda yo gushakana buriibijyamo murabiteganya ryari shana abankubeshye nese ubona nta gahunda afite gahunda se shaho keretse mwinjiye nyine nko mu mutima nkareba to
Ese ntago ajya bikuganiriza. Ese ubundi ashobora kuba ari papa w'umwana wawe ariko mudakundana. Murakundana? Turakundana ariko. Ni boyfriend wawe. Ni papa w'umwana wawe. Yego, byose. Byose. Ni n'umugabo wawe. Yego baba. Byose. Ni my future husband. Okay, aho ngaho ni check cyane. No, ngiye ikintu ushaka. Uranyereka SMS zawe nawe mugirana. Oh yes. Hey, turi muri loyalty test. Niyo mpamvu nabanje kubaza ngo yemera ko dukorana loyalty test. Mwereka kuvugana ryari? Kuri call. Kuri call? Ejo ejo. Uko nyine umbwiye iki? Okay. Njyewe njya gufuha. Mbwira nyine iki, umva mbese. Okay. Ni ibisanzwe nyine ku bakundana twa tu message, eh? Tuba ducicikana gutya. No. Njyewe ikintu uri bunkorere. Sibyo? Mereza nimero za boyfriend wawe kwanza. Ko ufite ubwoba kwanza. Mbere yuko umpa nimero za boyfriend, ko ufite ubwoba. Ukuntu ngiye gukota. Mese, okay. Nose ntabwo mwize. Umuntu mufitanye umwana ntabwo mwize. Kuvuza ngo ugiye gukota. Ndamwizeye ariko ntabwo mbizi neza. Ntabwo mwize ijana ku ijana. Nago mwizeje ijana ku ijana. Why not? Aha, nicyo kintu nshaka rero. Kubera icyo utamwizeje ijana ku ijana. None se wowe wamenye umuntu ukuntu ateye nyine muri we, yenda ibikorwa ngaragariza hanze navuga ko mwizeye. Ariko nyine ngomba no gushoza nyine nkabyemeza neza ngomba ko ari proud yanjye. Umuntu mumaranye imyaka itatu, ubu ntago waba umuntu. Okay, umwizera kangahe ku ijana? Nago mwizerera mu mibare. Okay, nyine gereranye. Umwizerera mu ki? Mu magambo, mu bikorwa, mu ki? Byose. Byose? Imibare itarimo? Okay. Turamutse tumuhamagaye right now. Uratekereza ko ari we yavuga? Sha, ndakeka ari njye yavuga. Sure? Cyane. Njye ari buvuge rwose. Wabihamya neza ijana ku ijana? Yego, ko mana yanjye ijana ku ijana. Atavuze wowe? Ubwo nyine nabankotoye, none se nabigenzanye. Noneho gahunda ukuntu zimeze. Twebwe turi guca akavuye mu nkundo. Turi guca akavuye mu nkundo, turi guca impaka. Twe turashaka kumenya ukuri hagati yawe na papa w'umwana wawe. Ese ubundi umwana wawe mwamubyaranye ryari? Na mu 2020, harya turi 2023, afite umwaka umwe. Afite umwaka umwe? Mwarakundanaga? Mwamubyaranye mudakundana? Kandi kumva twari tumaranye imyaka itatu, umwana wacu akaba afite umwaka umwe. Okay, ndabyumvise none. Okay, tureke gutinda. Mereza nimero za boyfriend wawe undi tumubaze ngo wagwane. Tureke 8-8. It's about to go down. Mfite show yitwa Loyalty Test. Nari nahostinze girlfriend wawe aratsindira impano y'50,000 ariko wabigizemo uruhare, if you don't mind. Nta kibazo. Okay, sawa, murakoze cyane. Ya nuko nari mbikubwiye, ndi kumwe na girlfriend wawe. Girlfriend wawe ni muremure cyangwa ni mugufi? Araringaniye. Ugereranyije nawe ko yanyeretse ifoto yawe, nyine kuri wowe ni muremure cyangwa ni mugufi kuri wowe? Kuri njye ni mugufi. Kuri wowe ni mugufi? Okay. Ni inzobe se cyangwa arirabura? Ni imibiri yombi, ntabwo ari inzobe. Ni imibiri yombi? Okay. Nimba atari ibanga, girlfriend wawe yitwa nde? Yitwa? Nayituriki Constance. Ntari ndi se nagira? Afite menshi bamwitira Gasheri. Ehe.
cyangwa ora. Cyangwa ora. Okay, all right. Turakoze cyane. Right now tuvugana. Ndi kumwe na girlfriend wawe nyine. Uwo ngo uvuze niki wamubwira ari kukumva? Ndamwemera cyane. Uramwemera cyane. Okay, nawe reka gira icyo kugira nyine. Sha nyine nanye ndamukunda tu. Tubara kidirareza. Eh? Ndamukunda bya atari, nawe arabizi. Okay, urumva ikintu tumye undi mwana yishima. Nuzamubabaze. Aya ndamwemera sinamubabaza. Okay, sawa urakoze cyane. Sawa sawa. Right now uri yumva gute? Nshamva ndumva nyine meze fresh gusa nyine nifite ubwaba bwinshi ntabwo nari mbyize ariko nyine ubungubu ndi gufeelinga okay ngo uri gufeelinga okay ubu none wahita ubungubu none wahita wemeza ko abantu nyine bateretana baryamana ntabwo mbizi ariko nyine rata kumbwira uri kumva iyo umuntu mukundana kwitaho sinzi impamvu we wabura kumwitaho niyo mpamvu ufite umwana Nosa baryamanye bose niko baterana inda. Ubwo nyine ngifite umwana tubi. Imana yamaye umugisha. Imana that's true umwana ni umugisha ababwire nabandi batarabyara. Eh Imana umwana ni umugisha. Umwana ni umugisha nyine tu. All right guys, ningi tudashaka tukomeje guca kavuye. We out.